Atashyizemo yakagombye kuba yashyizemo. Bo biriya bintu byo kwicaza Basane amushyiremo ari kuri pressure, biriya bintu ntabwo nabyo twicaye, ni amakosa y'umusifuzi. Basane ni umuntu utanga akazi mu kibuga. Ni ukuvuga ngo yagiye mu kibuga afite pressure, nabyo yakina. Wabonye ko ikipe noneho n'imisimburize biramucanze, yarajagaraye. Ubwo Kitoga niwe wakwicara. Umutoza kabisa. None bwana Abudul, Gloire niwe wakwicara. Urumva? Gitoga agomba kubona umwanya ubanza. Na Gloire akabona. Abudul, umuti w'iki kibazo urabona ari uwuhe? Umuti w'ikibazo, nk'umunyamupira, nk'umuntu ukunda umupira, nk'umuntu warebye umupira igihe kinini, nibasasize bari abagabo bicare hamwe, batoremo umuntu umwe, bishyire hamwe, batore umuyobozi umwe. Bitabaye ibyo ngibyo, nta kintu batubwira, nta n'ikintu batwumvisha, nta n'intego, nta n'igikombe twazatwara. Ariko batoye Tadeyo. Tadeyo baramutoye, ariko bari kandi nawe bamuvangira, ntabwo bamufasha. Baramushutse ngo bagiye kumuba inyuma, bamushyiraho, bamushyize hari nk'agatego. Ibyo bintu ni uducenga, bagenda bamucenga, ni ibintu bigaragara, turabibona. Yaba twebwe n'amakuru tuba tuyazi nuko tutayavuga. Ikipe ntabwo iri mu mwuka mwiza. Bafate ikipe bayihe umuntu, niba ari Tadeyo abashyire ku ruhande, bamenye ngo bari kumufasha cyangwa ntabwo bamufasha. Abdul, murakurikizaho Ninde Gasogi muyobozi ubona mbere yo waza gukina akayobora Rayon Sports ikajya ku murongo? Mbere yo gukina na Gasogi, Tadeyo kandi ni iki wasaba nyine ubuyobozi? Urumva ibyo ari byo byose, muri iyi minsi isigaye ntabwo ubuyobozi bahita bicara byose bahita babirangiza, ariko muri iyi minsi byibuze ubaye uri nk'umuyobozi w'ikipe Sport, ni iki wasaba umutoza? Murakoze cyane. Icyo umutoza namubwira, areke kuguza gufondafonda. Rayon Sports ni ikipe ya pressure, ni ikipe akinisha abakinnyi ni système ye ya bane, ubundi ikipe ikine umukino nk'uko byari Uribuka aho bisanzwe. mwaguye ari Binanirane yakinishije abakinnyi neza, abakinnyi ntabwo ari babi bro. Uriya mutoza nawe, ikintu nasaba ubuyobozi, dore tujya gukina uriya na Gasogi ni umukino, buriya kubera amagambo ya KNC nawe buriya ari mu bintu bidusaza. Ekipe ya APR ntabwo kwishyura Polisi. Iki gihe ekipe ya Polisi itsinze Rayon Sports igitego 1-0. Twebwe twakinnye n'ikipe ya mbere muri Afurika, champion ya mbere muri Afurika, dushyira saa munani byaranze. Rayon Sports itsindwa na Polisi, nta kintu bafite. Niyo nazana intare za perefu zatsinda Rayon Sports. Ego Rushigi, ukurikije uko Rayon Sports wayibonye na Polisi, hari amahirwe ko ekipe ya APR muri shampiyona mwakongera igikombe mukakisubiza? KNC yarabivuze, baravuga ngo arivugira. Rayon Sports ndayishyira ku mwanya wa karindwi cyangwa uwa munani muri shampiyona. Iyi Rayon Sports mbonye, ni ukuri kw'Imana, nta mwataka wayo wampagarika ni muri défense. Abantu bati ejo Polisi yaje kugufana, nawe uyu munsi waje kuyifana. Polisi na Ubufatanye. APR, Polisi na APR ni ikipe z'umutekano w'igihugu, nta yindi twashyigikira gutya. Ariko Polisi umunsi yakinnye na Rayon, zadufana Polisi. Nibitegure, bategure umwaka utaha. Twarabasohoye, turabaheka ku mugongo, batombora agakipe koroshye ko muri Tanzania gafite abasaza biranga ngo baze gukomeza mu Rwanda. N'aha ndakurahiriye, iya munani. Urakoze cyane. Watuye mu buretwa bw'abaranya, shimwa Singida, waradutabaye, we wadukijije amatsinda y'abareyo. Shimwa Singida, waradutabaye, Singida. Ibanga ryabaye iri? Ibanga nta rindi, ni ukugira mu izamu. Iyo ugeze hano hari ibitego biba bihari, kuba wahageze gusa. Ariko baravuze ngo ibanga amakipe asigaye akoresha mwararimenye. Ibanga ryari irihe nyine? Dushaka kudusobanurira cyane. Iryo banga se ubwo ntabwo se babanisha akazi? Nabanisha akazi. Hanyuma ubu Polisi muratsinze match ikipe ya Rayon Sport, muzakurikizaho ikipe ya AS Muhanga ku cyumweru saa 12:30. Ni match mugiye kwitegura mu cyumweru? Ni match nayo tugiye kwitegura n'izindi, ari Rayon Sports, ari APR, ari Muhanga, zose ni amanota atatu. Tugomba kugerageza kugira ngo tugume muri rythme turimo, tuze twabona amanota akurikira. Hanyuma hagati mu mukino wagize ikibazo, byagenze, byaje gukemuka gute? Yagiye gutera ishuti nditambika mu biti by'i hano, ubu ngubu ndumva umutwe utameze neza, ariko ndashima Imana ko match irangiye nta kibazo. Igikombe kirashoboka kuri Polisi n'uno mwaka? Uburyo bavuga ngo Polisi yajyaga byanga rimwe na rimwe bikongera bikanga, uyu mwaka Polisi ni iya mbere ku gikombe? Birashoboka cyane, 100%. Wakwizeza abakunzi b'ikipe ya Polisi? Amahirwe angana iki? Simbizi ko sindi Imana. Ariko nzi ko bishoboka. Asante sana, urakoze. Sawa sawa. Umukinnyi mwiza Biragaragara n'uriya mutoza, kandi uriya mutoza nawe bamuhe warning, kuko iyi match tumaze gukina zose biragaragara ko umutoza nawe afite ikibazo, nubwo bigaragara ko no hanze no mu buyobozi, muri komite harimo ibibazo. Twagiye tubona abamambure bamwe bari mu bafana hano. Icyo ni ikigaragaza kuko harimo ikibazo gikomeye. Bagerageze bakora iyo bwabaga, bafata umuyobozi umwe ari we uyobora Rayon Sport, tujye tumenya ngo turabaza nde. Ubu ngubu tukura umuntu twegekayo iyi ntsinzwi ya Rayon Sport. Birababaje cyane. Ikibazo murabona kiri mu buyobozi? Nimba résultat zitaboneka mu kibuga, ukabona ikipe irata mbese reka nkubwire bro, twe tureba kure, turi abanyamupira. Ibibazo birahari, yaba mu kibuga, yaba no hanze y'ikibuga. Bari kutubabaza, barimo baratubabaza. Byakomeje kugenda bigaragara ko guhuza kw'aba bagabo bisa nkaho bigoye. Igihe baramuka badahuje n'ubundi bigakomeza gutya? Mu gihe baramuka badahuje, bose bagomba kuturekera ikipe yacu. Tuzasaba ubuyobozi twemere n'ubundi twe twaratakambira gusubiza ikipe yacu. None ndeba, dore ibibazo bibaye. Abdul, urabona ikibazo kiri kuri nde? Bro, ikibazo kiri kuri komite yose, bari abayobozi bose, ngo ba perezida b'icyubahiro, ngo ba perezida b'iki, bariya bose rwose bafite ibibazo, bakemura ibibazo, nibasase inzobe, bahe ikipe umuyobozi umwe. Nicyo kintu abakunzi ba Rayon Sport dushaka, naho ibi ngibi nta hantu twaba turi. None se uretse ubuyobozi n'umutoza, ubundi mu kibuga Rayon Sport ubwo abakinnyi ifite urabona bahagije? Abakinnyi nta morale ihari byanga bikunze nyine. Niyo mpamvu turi kuvuga ngo ikibazo kirahari. Abakinnyi ntabwo ari babi, abakinnyi ni beza pe, abakinnyi ni beza. Umutoza ni we kibazo. Bagiye muri Tanzania, Singida iradutsinda, turabyakira bati twakinnye n'ikipe ikomeye. None na Polisi urabona no kuntu babona nayo ikipe irasa nk'iyiyoboye, ikipe imeze nk'iri. Tubabarire cyane pe, baganirize uyu mutoza, abayobozi bashyira hamwe. Nibadashyira hamwe nta kintu twaba turi kubaka, nta na Rayon Sport y'ejo hazaza ndimo ndabona. Urakoze cyane. Cy'umutoza n'abataka ikibazo cya Rayon Sport. Hanyuma ngwino duhagarare. Tumaze kumenyera yuko Rayon Sport ubwayo ni umugore wa APR, twakubita APR ngo tuze kunanirwa gutsinda Rayon Sport. Iratanga icyizere ko iyi shampiyona mwarayitwaye? Njyewe ntabwo navuga ngo wenda ndatanga icyizere cy'uko shampiyona twayitwara, ariko nitubura shampiyona tuzatwara igikombe cy'amahoro, kubera ko igikombe cy'amahoro twifuza shampiyona aka kanya, ariko nitubura shampiyona tubura igikombe cy'amahoro. Abantu ba Polisi ubona abafana igira, ariko stade biragaragara ko muri benshi abafana bari kuva. Icya mbere, ikipe itsinda uko byagenda kose gushakira abafana, kuko ntabwo wari ingabo z'amakipe agiye atandukanye, iyo utsinda iteka ubona abafana. Biba bitangaje rero kuvuga ngo nayo ikipe ngo ifite abafana. Natwe twaje gufana Polisi, tubona ko itanga icyizere na za Polisi Anteri iwabo mu Bufaransa ntabwo zifite abafana nk'aba za Marseille, ariko iteka ikipe itsinda abafana irababona. Murakoze cyane. Asante sana kabisa. Abayikunda n'abatayikunda, umuntu yakanga rero, twanga rero, twanga rero. Oyagira yuko isabiriza, ibwira abantu kandi akanyenyeri, abayikunda n'abatayikunda, abantu bakwanga.